Hey guys, nizere ko mumeze neza mwese cyane kandi mbifuriza kumererwa neza aho muri hose. Niba urwaye uraza gukira, stay strong. Niba uri mushyashya ngo haye ikaze ariko ntiwibagirwe no gukora subscribe kugira ngo ibiganiro bya Celine Horace nibizajya bigucika. Ikintu tugiye kuvugaho tugiye kuvuga kuri app yitwa Pinterest. Murayizi ntabwo ari nshyashya, ntabwo nje kuyibatangariza kuko ari nshyashya. Pinterest ni application umukobwa wese cyangwa umugabo cyangwa umuntu wese nyine ushaka kwambara neza, ushaka guteka neza, ushaka kudekora mu nzu neza, ushaka gusasa neza, ushaka ikintu cyose ushaka kumenya kiri kuri Pinterest. Kandi Pinterest ni inspiration, ni ukuvuga ngo irakwinspira. Ntago niba ubonye umwenda mwiza kuri Pinterest, ntago bivuze ngo 100% uwo mwenda niwo ugomba kwambara. Tuvuge nyine wenda ushobora gushiraho ngo outfit yo kuri date. Tuvuge ngewe nk'iyo ntafite inspiration, nk'iyo ntafite umwanya wo kujya guhimba ibyanjye, wenda ngo mvuge ngo akandakambara nanaka n'iki n'iki. Ntafite iyo inspiration, ikintu nkora njya kuri Pinterest nkandikamo ikintu nyine aho ngiye, ni gute umuntu ugiye kuri date yambara, nkabyandika muri Pinterest bigahita bize nyine. Hagati haza abantu benshi bambaye ibintu bitandukanye, noneho nkareba uwambaye neza nyine nkashaka inspiration ngendeye kuri iyo foto. Ntibivuze ngo 100% uko uwo muntu yambaye, niba urwo rukweto wenda rufite amarase angahe ngo nawe ngo abari rugugura, ntago ari Pinterest. Ntago iri about spending amafaranga. Pinterest ni yo kugira ngo igufashe kubona inspiration nyine, kugira ngo wenda niba ufite imyenda runaka, ufite agapira k'umweru, umenye uko ugenda ukajyanisha. Rero muri iyi video ndakwereka uburyo njyewe ngendamba inspired na Pinterest. Ndajya mfata ifoto nkwereke uburyo nayimacinze na outfit zanjye na n'imyenda yanjye nsanganywe, sibyo? Kugira ngo nyine ntanabatindira, reka duhite dutangira, sibyo? Kadutangire noneho nkwereke uburyo nkoresha Pinterest. Nyikoresha mu bintu byinshi, kudekora, guteka, kugira gute, ariko muri iyi video tugiye kuyikoresha kwambara. Tugiye kuyikoresha urebe uburyo ushobora kurebera ku muntu uburyo yambaye, nawe ukagenda ukareba mu myenda yawe uko wabimacinga nyine, uko wabyambara, sibyo? Ngira ngo nibyo ngibyo, reka dutangire. Rero njye uko nkoresha Pinterest, nandikamo mbese bijyanye na mudu, naho ngiye, na personality yanjye. Rero nshaka kwambara kajo uyu munsi, niyo mpamvu nahisemo iriya foto. Uriya muntu yari yambaye ipantaro y'umukara, ndayifite, inkweto z'umweru ndazifite, umupira niho haje kuba challenge. Ariko umupira we warupasuye nyine, warufite pasura ku ruhande kandi usa nkaho ari muremure, nicyo cyatumye mpitamo uyu mupira kugira ngo mbijyanishe nyine na ya look. Nyongere mwibutse ko bitagomba kuba 100%, ntabwo ari itegeko. Niba ufite ibisa nkabyo cyangwa se bimeze nkabyo 100%, wabyambara byaba ari byiza kurushaho, ariko inspiration ntabwo ari ugukopi 100%. Bampaye amanota 83, mwebwe murabibona mute. Aha, indi look rero ukundi kuntu nabyambaye ngendeye kuri iriya look nyine, nashizeho umupira w'ubudodo kuko uriya muntu yari yambaye umupira w'ubudodo n'ubundi w'amaboko maremare. Aho hano bidahuriye cyane ni kuri za pasura nyine, uyu mupira ntabwo ari muremure nk'uko uwe wari umeze, ariko still njye ku bwanjye ndabona n'ubundi nambaye neza nyine, kandi I was inspired niye look. Murabyumva muti. Indi look ya kabiri rero ni ikoti rya TI n'agapira k'umweru kazamuye hejuru katagaragaza mu gatuza, n'ipantaro y'ikoboyi. Aho mbona ntabihuje neza ni ku nkweto. Inkweto ze zari zirimo utuntu twa shokora, ariko still nta kibazo. Bamaye amanota 90%, mwebwe murabona mwiriya ngahe. Idilo rero ni iyi ngiyi, yari yambaye
isarubeti y'umukara. Kuvuga ngo we yambaye isarubeti y'umukara ariko yewe ndakoresha ipantaro y'umukara n'agapira k'umukara. Nabibabwiye ko ari inspiration nyine nago bigomba kubijana kujana ariko ukuntu nabyiganye nakoresheje ipantaro n'agapira by'umukara ari byo biri busimbure ya jumpsuit yiwe ni koti yarafite ikoti ry'umukara nyine narijya ndishiraho ahantu mbona nabyishe ni hera ni kuri dinete. Uyu mukobwa hano yambaye neza cyane yarafite shinyo ariko nge ntayo mfite niyo mpamvu nakoresheje agatambaro mu mutwe. Ha yarafite ishakoshi ya tote bag yingi mfite ngewe ni ya Lexan yanditseho Lexan ni ishakoshi nziza cyane ya tote bag. Aha namwiganye ariko bitari cyane bampaye amanota 49%. Tugiye kuyindi look rero nziza ishobora kukujyana ahantu hose gusenga ku ahantu henshi cyane pe. Ha you look rero na umukobwa ari wambaye high heels ariko zinazamuye hejuru mbese zizamuye ziriho amarasa zamuye kugera hafi n'amavi ariko nge bizo nkweto ntazo mfite niyo mpamvu nashizemo high heels zisanzwe. Yarafite ishakoshi y'umukara nge mfite ingiyi nubwo we yarafite inini yarafite na shabarara rero yenda gusa orange ariko nge mfite umuhondo bampaye amanota 87. Murakoze cyane rero kuba mwakurikiye video nkuko bisanzwe ndagira ngo basabe mukore share, mukore like, mukore subscribe, mukande kuri kunzogera byose nyine bya bindi abantu bo kuri YouTube bagusaba biriya bitugirira akamaro. Urumva bitugirira akamaro niba nge nago ngusabye ngo wenda ngunyoherereze kuri mobile money amafaranga nuko ari ibyo ngibyo nunkorera share uka subscribinga ukagira gute urabinteye yankunga nyine umva ikomeye cyane sibyo. Murakoze rero Imana babumugisha bye bye.